kipe ya peri kuba itwaye igikombe cy'ubutwari no munsi ubwawo ukabuvuga ko ari umunsi twibukaho intwari z'u Rwanda twebe duha ibyishimo bigira kabiri kwishima kuko baduhaye igikombe ariko no kwishimira ko uwo munsi tugira mu ruhare byaba byiza kurushaho kuko twawugize mu ruhare turamakipane ariko biba byiza kurushaho kuko twatahukanye igikombe twe rero turishimye nk'ubuyobozi n'ingabo muri rusange n'abandi banyarwanda muri rusange turumva ari ibyishimo twese duhuriyeho nk'ubuyobozi bw'ikipe ya APR hari icyo mwabageneye muri irushanwa rirangiye twebwe nk'uko twajya tubivuga kenshi ubuyobozi bwa APR icyo butuma abakinnyi ba APR ni ukuduha ibyishimo bakaduha ibikombe byinshi mu kabati nk'uko iyi kipe ije ibisanga n'abababanjirije bagiye babishyiramo hanyuma ibihembo bahabwa n'abateguye amarushanwa kuri APR abakinnyi barabizi tumaze bamaze kubigira umuco ibihembo byose biba ari ibyabo twe bakaduha igikombe gusa no guha ibyishimo abanyarwanda n'abakunzi ba APR muri rusange nicyo tuba tubatezeho hanyuma ibyo tubagenera birenze ibyo abategura amarushanwa baba bageneye nabyo babibona kuri konte zabo ariko n'ibyishimo bigena ina prime kandi buri mukino buri insinzi bazi ikiguzi cyayo ni ibihembo rero bamaze kumenyera nabo barishimye babaje babikubwira hanyuma hari amakuru ari kuvuga yuko umukinnyi Muhajir Hakizimana yabagiye kugaruka muri ekipe ya APR Football Club nka vice president w'ikipe nicyo bamutubwira kuri umukinnyi se nibyo ku mukinnyi Muhajir kimwe n'abandi bakinnyi bagiye banyura muri APR nyango murabizi APR n'umuryango iyo umukinnyi akiri umukinnyi kuko nko twabibabwiye twe turerera u Rwanda hanyuma APR ikaza ari ya kabiri iyo aje rero tumubonaho ubwo bubasha n'umurava ba coach bakatubwira bati turabona ibyatanga biri bugira icyo byungura ikipe tumuhaye ikaze nk'uko mwabyumvishe n'ubundi asanzwe ari ku rutonde rwa APR aramutsaje abatoza bacu bakava bati turamukeneye nta cyatubuza kumwakira ariko mwaranabibonye ari ba migi twarabakiriye bayiranze twarabakiriye umukinnyi wese wanyuze muri APR iyo tumubonaho ububasha turamwakira ntabwo tujya dufunga imiryango ariko iyo yagiye neza kuko murabizi nanone hari abakinnyi bagiye twe nk'ubuyobozi ubuyobozi bwabategurira byiza bwababwira ko bagenera byiza bagashyuhaguza iyo bagarutse ntabwo tubakira dufite abakinnyi barenga bane kandi beza rwose bakaba bari mu muryango wa APR ariko ntabwo twabakiriye twaravuze ngo nibabanze bajye n'aha handi mu yandi makipe y'u Rwanda abatoza nibababonaho ububasha bagakomeza kwitwara neza tuzaba tubakira ariko ntabwo twabakiriye bakiva hanze ariko kuri Bizimana nako kuri Muhajir aho yazira hose abatoza bavuze ngo baramwifuza twamugarura mu rugo hari amahirwe angana iki kuza muri APR muri iyi sezo amahirwe azagenwa n'uko tumubona kuko yagiye ameze ntituzi ubu ngubu uko ameze abatoza nibavuga bati rwose uyu turamukeneye nta kizatubuza kumuzana kuko ni umuryango azaza azamo ariko uko mwabonye ikipe yacu nanone twirinze ibintu byo kuvuga ngo buri nomero imwe dushyireho abakinnyi batatu dufite ikipe yoroshye cyane buri mwanya uriho abakinnyi babiri uretse abazamu nibo batatu gusa naza rero ku nomero yari asanzwe akina abatoza bakaba bati iyi nomero turabona akeneyemo izo ngufu tuzamwakira murakoze cyane kandi abashimiye wenda navuga gake kuri iri rushanwa turangije kuko hajya havugwa byinshi tuvuga tuti twebwe hari ibyishimo tubonera ku kibuga ariko hari na message zagiye zitangwa message rero ni ubutwari mu by'ukuri ntibyatunejeje ko hari bamwe mu bakunzi b'umupira w'amaguru bashobora kuba barirengagije inyito y'iri turunwa yitwa ubutwari kandi ubutwari buraharanirwa bikura muri shampiyona tukavuga tuti ubutaha ngira ngo abanyarwanda twese dukwiriye guharanira ubutwari dushimira abitabiriye irushanwa bose tuvuga tuti n'uyu munsi APR iyo dutaha nta gikombe cy'intwari dutahanye twari kugenda twishimye kubera yuko icyo twaharaniraga ni ukwizihiza intwari z'u Rwanda
icyo zageje ku Rwanda rwacu kandi intwari ngira ngo amateka murayazi ba mutara rudahigwa ntabwo tubazi turabumva mu mateka ariko kuko ari intwari z'u Rwanda tugomba guharanira icyo abanyarwanda rero bajye barenga ibindi by'inyungu zo hafi barebe ibyo byakure no butwari kandi twese dushaka kuba intwari